nongeye kubasuhuza mbifuriza kugubwa neza aho muherereye hose. Ushobora kuba uri mu Rwanda, ushobora kuba uri hanze y'igihugu. Mwese mbahaye ikaze kuri uyu murongo wa YouTube wacu. Hanyuma nk'uko mubizi, ejo twababwiraga ku bigendanye n'inama yahuje imiryango ibiri, harimo EAC ndetse na SADC. Ariko nubwo bwose iyi nama mu myanzuro yafatiwemo harimo ihagarika rihutiyeho ry'imirwano cyangwa se hostilité nk'uko babyita, birasa naho kuri tere atari uko bimeze. No mu byo twari twababwiye twibazaga niba mu gihe hakomeza kuba inama n'ibiganiro bitatumiwemo M23 kandi aribo ba acteur principal, aribo bantu bahanganye na FARDC kuri front, bishobora kuza kugorana kugira icyo bemeranya, kandi mu by'ukuri abo bakabaye bavugana nawo badahari. Ibi rero biratujyana muri Kivu ya Majyepfo. Nyuma yo gufata Goma, umutwe wa M23, bamwe muri bo barimo nk'umuvugizi wayo mu bya gisirikari Wiringoma, yavuze yuko bagomba gukomereza ni Bukavu. Bamwe baravuga bati birashoboka koko ari gahunda igiye guhita ikomeza, birashoboka koko yanakomeje. Ariko nyuma twabonye itangazo ryo ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa kabiri rya AFC M23, bavuga ko bahagaritse imirwano mu gutanga agahenge kugira ngo ubufasha bushobora guhabwa abantu barimo inkomere, barimo abapfuye baba bagomba gushyingurwa, cyangwa se n'ubundi butabazi bushobora kujyanwa ahantu runaka bishoboke. Ibi rero nubwo bwose byagarutsweho n'abatari bake bavuga batagahenge ubundi gatangwa n'impande ebyiri zihanganye, birasa naho ari byo byanabaye intandaro y'uko aka gahenge katubahirijwe. Nyuma y'uko iryo tangazo rigiye ahagaragara, hongeye kugaragara itangazo n'ubu ngubu riri ku rukuta rwa X rwa Lawrence Kanyuka, nawe ni umuvugizi mu bya politike wa M23, ryavugaga ko uyu mutwe wa M23 ubabajwe kandi wamaganye cyane ibikorwa by'ihuriro ry'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bafatanyije nabo basanzwe bafatanya barimo ba Wazalendo n'abandi. Itangazo mu mutwe waryo wa mbere cyangwa se ingingo yaryo ya mbere ryari ryo ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa kabiri, riravuga ko la coalition des forces du régime de Kinshasa continue à massacrer des civils. Le 6 février 2025, un avion de combat Sukhoi des FARDC a bombardé des zones densément peuplées et de Nyabibwe et ses environs, tuant 4 civils dont un nourrisson. Uwo mutwe cyangwa se iyo ngingo niyo ndibuze kwibandaho, kuko indiyo undi mutwe cyangwa se indi ngingo ya kabiri y'iri tangazo yavugaga yuko n'ubundi M23 yamaganye ibikorwa by'ibyaha bya MONUSCO, ko MONUSCO yarekuye abarwanyi bagera ku 100 bo muri FARDC ndetse na FDLR mu mujyi wa Goma, byatumye abo bantu birara mu baturage barabica. Ariko ingingo ya mbere ni ituganisha mu mujyi w'ikiganiro cy'uyu munsi, ivuga yuko M23 n'ubundi yamagana ibikorwa bihuriweho by'ingabo za Kinshasa, birimo no gukoresha indege ya Sukhoi yamishije ibisasu biremereye mu bice bituwe cyane birimo ubucucike bw'abaturage, bica abaturage bagera kuri 4 b'abasivile, ndetse harimo n'igitambambuga ahitwa Nyabibwe. Aha Nyabibwe rero iyo mirwano yabaye ku itariki ya 6 ikomeye cyane, byari nyuma ya kagahenge M23 yari yaravuze. Ariko binavugwa yuko iyo mirwano yari ije nyuma yaho M23 yatatse aka gace ka Nyabibwe, ndetse kuri ubu ngubu amakuru avuga yuko banarangije kugafata, bakomeza basatira ibindi bice byegereye umujyi wa Bukavu. Ahangaha hari umunyamakuru umwe w'ikinyamakuru cyitwa Deutsche Welle
akaba ari umwe mu bagarutse kuri ibi bintu, yemeza we adashidikanya ko imirwano irimo irasatira ibice bya Bukavu ku buryo Bukavu igeramiwe, uwanavuga yuko ari benda kuyifata ataba yibeshye. Reka tubanze twumve gatoya ku reportage k'uyu mugore ukorera Deutsche Welle. The rebel advance toward Bukavu is already unsettling local residents. Daily life. Aravuga ati intambara cyangwa se imirwano ya M23 isatira umujyi wa Bukavu yatangiye kugira ingaruka ku baturage batandukanye bo mu bice bitandukanye bya Bukavu, aho amasoko amwe namwe abantu bari gutinya kujya kuyarema, abandi bakaba bari kuva mu ngo zabo. Disrupted with some essential services in disarray. Ati na serivisi zimwe na zimwe zahagaze. Schools are closing, markets are shutting down, and many merchants are beginning to move their goods out. There is fear of fighting and fear that normal life in Bukavu may collapse. This is a strong message that we're getting. The situation here is very tense. You can already see people are starting to flee. Regional leaders gathered in Tanzania. Nuko hano humvikanamo umuyobozi w'ishuri rimwe avuga ko iri shuri ryarangije gufunga imiryango, ndetse ko n'amavuriro amwe namwe atari gutanga serivisi, bigaragaza ubwoba buhambaye abaturage bo muri Bukavu bafite. Ndetse hazamo n'umuturage ari kuvuga ati ubungubu abantu batangiye guhunga, abantu batangiye kuva mu byabo berekeza aho batekereza yuko baba bafite umutekano kurusha Bukavu, cyane ko bafite impamvu yo gutinya kubera yuko Bukavu ugereranyije na Goma, Goma buriya ushobora gusanga ariho hantu wavuga ko bigoye kuyifata kurenza uko byaba bigoye gufata Bukavu. Ariko niba Goma yarafashwe, byumvikana ko bakubwiye ko umujyi wa Bukavu wazengurutswe nkuko bitangazwa muri iki gitondo ko wari wazengurutswe, byumvikana ko abaturage bahita babyumva ko bishoboka cyane ko uri buze gufatwa mu buryo bwakoroha cyane kurusha uko Goma yafashwe. Ariko turi buze kureba inotre façade cyangwa se turebe urundi ruhande, ese koko ibyo turi kuvuga byuko byaba byoroshye byaba biri buze koroha koko. Ariko iyi Deutsche Welle cyangwa se ni DW, ni ikinyamakuru cy'Abadage, kiravuga ko uyu mutwe wa M23 wasatiriye ndetse wavuga yuko warangije kuzenguruka umujyi wa Bukavu uherereye mu majyepfo y'uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri Kivu y'Amajyepfo. Biri gutuma rero benshi bahunga, bakanibutsa yuko igoma ubwo umujyi wa Goma wafatwaga habaruwe abantu bagera ku 2900 bapfuye. Byumvikana ko na hani Bukavu abantu bashobora gutinya ko n'ubundi impfu ziza kwiyongera. Impamvu rero nari mvuze ngo ese ibi bintu biraza korohera M23 gufata Bukavu. Hari amakuru agaragaza neza yuko mbere yuko inama y'abakuru b'ibihugu bigize imiryango ya EAC ndetse na SADC bateranira i Dar es Salaam ku munsi w'ejo, igihugu cy'u Burundi cyari cyohereje abasirikari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kugira ngo bajye gufasha ingabo za FARDC. Ikinyamakuru RFI kivuga ko le Burundi envoie des soldats en renfort pour aider Kinshasa dans l'est de la RDC. Ati Uburundi bwohereje ingabo za renfort cyangwa se n'umusada wo kujya gukomeza gushyigikira ingabo za FARDC, kandi bakavuga yuko izo ngabo ziri kubarirwa mu bihumbi 10 de soldats burundais kugira ngo bajye kuba bakwitambika umutwe wa M23 bashinja kuba ufashwa n'igihugu cy'u Rwanda. Abasirikari 10,000 kuri front ku rugamba ntabwo wavuga ko ari akantu koroshye. Ikindi nuko Uburundi bufite imitekerereze twavuga yuko
itsimbaraye kugushakira umutekano amajyepfo ya Kivu, kubera yuko niho bavuga yuko hari indiri ya Red Tabara, undi mutwe witwaje intwaro uvuga yuko urwanya ubutegetsi bwa Ndayishimiye Evariste w'i Burundi, ubutegetsi bwa Gitega. Kandi uyu mutwe uherutse nawo gutangaza mu itangazo wasohoye usaba Perezida Ndayishimiye ko agomba gutegura ibiganiro bahuriramo ku meza bakaganira, nk'uko n'ubundi na M23 yifuza ko Tshisekedi acisha make bakaganira. Ibi rero nk'uko Tshisekedi akomeje kubitera utwatsi, ari nayo mpamvu ku munsi w'ejo nari nababwiye ngo Musa Faki Mahama wasohowe mu nama ikitaraganya, nyuma yaho inama yari igeze mu kanya ko kuganira mu muhezo, baravuga ati rero ubwo ari umuhezo uyu yari umushyitsi we, ibi birasa naho bitamureba cyane nasohoke. MC rwose yaravuze ati hakurikiyeho umuhezo, umuntu witwa Nyiricyubahiro Musa Faki Mahama, perezida wa komisiyo ya Afurika yunze ubumwe, asabwe gusohoka kuko ibiganiro bikurikiyeho ntago bimureba. Umudiplomate umwe wo muri Kenya yatangaje yuko batazi uwahaye amabwiriza MC kugira ngo asohore Musa Faki Mahama, ndetse aranavuga ati yewe ni Imana yonyine yamenya uwamuhaye ayo mabwiriza. Ariko bigatekerezwa, si no gutekerezwa gusa, nuko Felix Tshisekedi we wari witabiriye akoresheje video conference yari yaravuze yuko Musa Faki Mahama umusada we cyangwa se intervention ye atayizera, kubera yuko yagaragaje ko ari ku ruhande rw'imyumvire nk'urw'u Rwanda, kubera yuko yasabye Tshisekedi nawe kuba yakwicarana na M23. Tshisekedi akavuga ati ese kubera iki abantu bumva u Rwanda rutakwicarana na FDLR ku meza, kubera ko FDLR ari abateroriste. Evariste Ndayishimiye uvuga uti une guerre risque d'être généralisée, uretse ko babivuga ati généralisée, une guerre qui risque d'être généralisée, we abibona mu buryo bw'uko mu gihe haba hatagize igikozwe kugira ngo u Burundi bufashe Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu kugira ngo barinde ubusugire bw'igihugu cyabo, cyane cyane ahangaha muri Kivu y'Amajyepfo, byaba bisobanuye yuko n'ubundi Burundi bugiye gutakarizamo byinshi. Birasobanura yuko M23 ishobora guhuza n'imbaraga na Red Tabara, who knows, kubera yuko mu myumvire ya Evariste Ndayishimiye we aremeza yuko ibyo ngibyo byose bishoboka, kuko ni imitwe yombi ashinja ko ifashwa n'u Rwanda, kuko na Red Tabara ayishinja ko itozwa igahabwa n'ibikoresho n'igihugu cy'u Rwanda, kandi nayo mu 23 niko bayifata. Bivuze ko abo bantu baramutse bafashe Bukavu, byaba bisobanuye ko Burundi bwakwitegura ko bashobora no guhuza imbaraga bakaba bakwata ku Burundi. Ibyo rero ni ibintu bikomeza kugarukwaho. Ariko se wenda nguciye mu ijambo, M23 koko ifashe Bukavu, yafashe Goma, igeze na Bukavu, tuvuge ngo irahafasha. Dufite n'ubundi bihugu byose, u Rwanda rufite FDLR urwanya ubutegetsi, ubwo Burundi bufite Red Tabara, Abaganda bafite IDF naru hari mu mashyamba ya Kongo n'ubundi. Ntago byabivuze yuko ibihugu byose bigiye kuba bisumbirijwe n'inyeshyamba n'ubundi, ariko birasumbirijwe byose. Abagande UPDF nabo bahora bacanye ku maso, bari maso muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kugira ngo barinde ko ADF yabakubaganira. Yemwe hagiyeho na operasiyo yiswe Shuji yo kujya kureba uburyo barimbura uyu mutwe wa ADF. Icyakora ni ibintu bavuga yuko ubutegetsi bwa Kigali cyangwa se ubutegetsi bw'u Rwanda butarebye neza, kubera yuko u Burundi bwemerewe kujya guhashya Red Tabara, UPDF yemererwa kujya guhashya ADF, hanyuma u Rwanda ruravuga ruti ariko natwe mwatwemereye tukajya guhiga FDLR. Batoya batumwebwe ntago mwemerewe. Bivuze yuko rero n'ubundi ikibazo cy'imitwe yitwaje intwaro hano mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo
kirahari, ni ikibazo umuntu atakwirengagiza. Bityo rero igisubizo washakaga cyo kuba ibihugu byaba bisumbirijwe ni igisubizo tutaca no ku ruhande, nta nubwo twirirwa tubitinda. Buno ngo inigere generalize nkuko nyina bivuga uriya musaza. Urumva niba u Rwanda rutarebana neza na Kongo ntirebane neza wenda na Uganda muri iyi minsi ubu twabivuga, abarundi nabo bakaba bareba u Rwanda iryica inka, akakoma gato ntabwo yaba intambara y'akarere. Iyi ntambara urebye neza buriya wasanga yaranatangiye kuba intambara y'akarere, kubera yuko urumva Burundi buriyirimo, Burundi buremplike already. Hanyuma nitujya mu karere urasanga abanyatanzania nabo bayirimo, kuko ntabwo ntekereza ko barangije kwikura mu butumwa bwa SADC ijana ku rindi, kandi SAMIDRC iracyakomeza operasiyo zayo hariya. Ni n'ibintu umukuru w'igihugu avuga ati ubwo butumwa ntabwo buri justifiye, kuko ubutumwa bwo kuza gufasha abantu, gufasha igihugu kurwana n'abaturage bacyo bwite, ni ibintu bitagaragara neza. Ni ukuvuga ngo uba wafashe parti, uba wagiye ku ruhande rumwe rw'abarwanyi muri iyo ntambara. Nujya kubireba urasanga uretse Ubugande butarimo ijana ku rindi, ariko abarundi bo barimo. Uretse n'abarundi turamanuka dusange n'izo za Malawi, ndetse dusange ni na South Africa. Yose iyi ni intambara ihangayikishije mu by'ukuri, atari no mu karere gusa, no muri Afurika yose urebye muri rusange. Iki ni ikibazo cyatangiye no kuvuga au niveau international, ikibazo kiri gihari. Hanyuma rero unkundiye turareba zimwe mu ngaruka zatangiye kuba kubera uku kwataka Bukavu. Ni ibintu biri kuba byanyabyo, kubera yuko nubwo bwose iryo tangazo rya Lawrence Kanyuka yavugaga yuko hari abasivile bagera kuri 4 ndetse barimo n'umwana w'igitambambuga bishwe n'ibisasu bya Sukoyi. Hari irindi tangazo cyangwa se andi makuru atangwa na guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyepfo, yemeza neza yuko aba Wazalendo ndetse n'ingabo za FARDC zatangiye gukora ibikorwa byo gusahura abaturage mu maduka yabo, yemwe no kubakura mu byabo. Harimo yemwe n'abamaze kwicwa, kuko iki kinyamakuru RFI nanone kiravuga ko kuri uyu munsi cyanditse inkuru ivuga ko les militaires des Wazalendo accusés de commettre des exécutions contre les civils à Bukavu. Ni muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hamaze gupfa byibuze abantu 7, au moins 7 personnes, selon le gouverneur. Guverineri waravuga 7, ariko société civile zo zikavuga ko hamaze gupfa abantu 9, kandi abo bose barashinjwa ko bishwe na Wazalendo ndetse na FARDC. Ont été tués par des hommes armés vendredi le 7 février. Hari kwa gatanu habaye ibikorwa byo gusahura, de pillage de plusieurs villages dans le territoire de Kabare. Buriya bavuga ngo iki? Uko atari wacu se bivuga ko byumva. Kabale, reka musome Kabale. Ubwo ni Kabare muri Sud Kivu. Hanyuma des cas de pillage ont également été signalés dans la ville de Bukavu. No mu mujyi nyirizina w'i Bukavu hagaragaye ibikorwa byo gusahura kandi bikozwe n'abawazalendo. Des habitants pointent du doigt certains militaires de FARDC et des combattants wazalendo en provenance des lignes de front accusés de commettre des exécutions contre les civils dans la région. Ni ukuvuga hari uduce za Katana tujya kwegera neza umujyi wa Bukavu, aba bawazalendo bari gukubitwa inshuro, hanyuma bakirukira mu mijyi bakajya gusahura, bakaba bati tutaza kubura byose. Ibi rero utaza no kugira ngo ni inyandiko gusa. Iki kinyamakuru cyavugishije uyu guverineri agira icyo abitangazaho. À travers une marche spontanée, les ressortissants de plusieurs villages de Kabare vivant à Bukavu se sont rendus au gouvernorat du Sud Kivu pour faire part de leur indignation. Maître Pascal Mupenda est l'un des leaders de Kabare. Uyu ni Pascal Mupenda aratanga amakuru y'ukuntu
byifashe abaturage batangiye kujya mu mihanda bigaragambiriza ko batangiye guhemukirwa n'ingabo zakabaye zibarinda. Pourquoi les militaires qui devraient nous sécuriser sont ceux maintenant qui nous insécurisent? Malheureusement, nous comptons 9 morts. Nous voulons que tous ces militaires dégagent. Autre scène, c'est Uyu Pascal aravuga ati ntabwo byumvikana ukuntu abasirikare ubundi bakabaye babereyeho kuturinda aribo bafashe ya mbere mu kuza kudutesha umutwe. Ati birababaje ukuntu turi kubara ubungu twamaze kubara impfu zigera ku 9. en pleine ville, des hommes en armes ont tiré des balles en l'air et au sol, vandalisant boutiques et petits marchés sur leur passage depuis l'entrée nord de Bukavu. Ati unyuze ku bwinjiriro bw'umujyi bwa ruguru muri Bukavu, ejo hagaragaye abasirikari bafite intwaro, bamwe barashe hejuru abandi barasa mu baturage, bakora ibikorwa byo gusahura ariko bitwaje nyine ibyo bikangisho by'intwaro. Maire du Sud Kivu, le professeur Jean-Jacques Pouroussi parle de 7 morts à Kabaré, des blessés et quelques armes saisies. Il appelle Jean-Jacques Pouroussi rero we ni professeur Jean-Jacques ni gouverneur wa Kivu y'Amajyepfo. Nous tenions à rassurer la population. La commission d'enquête va être lancée tout de suite. Ati tushishikajwe rwose no guhumuriza abaturage kandi tukabizeza neza yuko hagiye kujyaho komisiyo igiye gukora enquête cyangwa se iperereza n'amatohoza kugira ngo abantu bakoze ibi byaha bazakurikiranwe n'amategeko imbere y'ubutabera. Nous allons détecter les personnes qui sont responsables de ces violations des droits de l'homme et ces personnes seront traduites devant la justice. Et je tenais à annoncer ici que lorsque nous allons mettre la main sur ces inciviques, nous allons immédiatement organiser des audiences foraines afin que ces personnes soient immédiatement jugées sur le lieu de l'incident. les manifestants. Ati ndabizeza yuko nidufata aba bantu bakoze ibi bintu ngomba gukora ku buryo aba bantu, aravuga les civiques n'abantu badafite uburere mboneragihugu babe namba. Ati nibafatwa rero nzakora ku buryo hahita hatangira iburanishwa kandi byaba byiza iryo buranishwa rizabera aho bakoreye ibi byaha. Urumva ko agifite confidence nk'umuyobozi uyoboye intara azakomeza kuyobora, kandi twarabibonye ko M23 ikihafata izahita yimika undi mu guverineri inamurahize nk'uko barahije ba guverineri bo mu majyaruguru ya Kivu, yemwe ntago na guverineri gusa warahiye n'abungereza be babiri. Ibyo ngibyo ngira ngo twabigarutseho. Ibi rero biratanga isura yuko mu by'ukuri Bukavu yugarijwe. Hanyuma dusoza wenda nababwira yuko hari tweets ntagenda ntababwiyeho, hari amatweet amwe namwe ashobora gusiga wenda bahaye isura y'ibiri kuvugwa. Hari umunyamakuru witwa Steve Wemby yanditse avuga ko ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa kabiri ku isaha y'isa moya n'igice z'igitondo kugera saa 2, aravuga ngo quiconque agent et fonctionnaire de l'État, tous les services confondus, ne sera trouvé à son service habituel sera considéré comme démissionnaire et traité comme tel. Katembo Julien ni aherutse kugirwa meya w'umujyi wa Goma, niwe watanze iri tangazo. Ni itangazo rwose rinasinyeho neza cyane, avuga ati abantu mwese mwahunze muri Goma mwataye imirimo, reka mbabwire ko kugeza ku wa mbere ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa kabiri umuntu utazagaruka mu biro bye, umuntu utazaza mu mirimo yarasanzwe akora, bizitwa ko atakiri umukozi nyine bwo yataye akazi, kandi ubwo nyine bizaba birangiye. Niba hari abafite amasezerano ubwo bizaba birangiye. Iryo tangazo rwose riragaragaza neza yuko umutwe wa M23 uri mu ihuriro rya AFC bakomeje kugaragaza ko bari seriye, barashaka gushyiraho inzego, kandi inzego zubashywe, bashyizeho inzego z'ubutegetsi, ndetse biranagaragara neza yuko bashaka ko ubuzima bukomeza nk'uko bwari bumeze. Ni byinshi rero byavuzwe n'abatari bakeya nyuma y'iyi nama. Bamwe bati Tshisekedi ni umunyabwoba, abandi bakavuga bati
yatinye ko yakorerwa kudeta kubera yuko muri 94 n'ubundi umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yaravuye muri Dar es Salaam n'ubundi mu masezerano mu biganiro nk'ibi birangira indege ye irashwe, hanyuma bibutse ko niyo ndege yaguyemo n'uwitwaga Cyprien Ntaryamira wari perezida w'u Burundi. Hanyuma ariko nanone muri tension nk'izi ngizi harimo nabo ba Katumbi bavuga batya, agatinya yuko either hari icyamubaho cyangwa se nanone ashobora no kugira gukorerwa kudeta, cyane ko hari abantu badahuza nawe mu by'umurongo wa politike ariko bucece. Reka rero mbashimire byari ibyo ngibyo, ni haba izindi development cyangwa se impinduka kuri iyi situation bikadukundira kuvugisha abantu bari yaba Bukavu yaba se mu bindi bice bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko bakurikiranira hafi amakuru cyangwa se n'abavandimwe bacu b'Irusizi kugira ngo batubwire muvoma sibyo bintu niba byabaye Bukavu. Haba hari muvoma kuri Rusizi ya mbere n'iya kabiri zigaragaza wenda abantu bahunga. Kugeza aka kanya mbabwira ibi, uwo twavuganye yambwiye yuko nta muvoma zidasanzwe, ariko nihagira igihinduka nuvute no okura. Korea Automobile High Technology Limited. Izi ni inzobere mu bukanishi bw'imodoka zikorerwa muri Korea nka Kia na Hyundai. Zifashisha ikoranabuhanga rigezweho zigasuzuma ikinyabiziga abakanishi bakagikoraho rikaka. Niba kandi uri no ku rugendo imodoka yawe ikagira ikibazo, hamagara aba bahanga bakudepane aho kuyiha barupigapiga ngo bayangize kurushaho. Aha hari na piyesi zose z'imodoka zakorewe muri Korea, bakagira n'amavuta meza cyane yo mu bwoko bwa Kicks, yaba ya motera ya boate na ya feri, atuma ubuzima bw'ikinyabiziga cyawe buramba. Batera imodoka igasubirana agaciro, bayoze igataha ari mutongoro. Namwe mutunze imodoka z'ubundi bwoko cyane cyane ubu bugezweho, ibanga ni uguhora ugisha inama muri Korea Automobile High Technology bakagukorera maintenance, imodoka igahora ari mu ryerye. Ni Gikondo hateganye neza na Paruwasi Gatolika ya Gikondo.